Oui, James. Akakanya by James. Shake na shushu hadi. Ayo mazina kizeye. Bom. Ibyo byararangiye James. Ariko kugira ngo bagabanye kubaka akanya mu gihe kitangana n'ukwezi ibintu byose twashaka. Ibyo byose wari kubitekereza mbere yo kugira ngo umenye umwanya. Ariko sinakubwiye ikibazo ndashatse kumenya amatwi ahubwo nanjye ibintu ugiye kugira ngo warangire neza. Njye naragushatse ngo tuganire urabyanga. Hama uragira ngo ubu tuganire iki? Nkuko wafashe umwanya ukanyuma umwanya kananjye nitekerezeho. Okay, please, niba ari cyo ushaka gufata kimwe basi. Wanyereye byiburuka mu mwanya tukabona tukaganira. James, ushobora kumpa umwanya nanjye nkitekerezaho. Ariko umwanya wari ufite n'ubundi ntabwo nabasha kubona gufite imbabazi. Ese kuki kwirengagiza urukundo rwose twacanye? Nanjye niko numvaga namera ntabaho ntagufite. Ariko ntarirenga n'ubundi. kuri njye byararenze. James, ahubwo narindi bize. Turaza kuvugana. Please, ndi bize. Chance wayo. Turabaye turatinze. Umukozi wanjye wari uri kuntu umutuntu urabizi ubugamba bwabo rero. Wihangane. Ntacyo gutwaye. Ntacyo gutwaye ariko bigenze neza. Kigana umujyana kigenze neza. Bigenze neza nta kibazo. Chance rero. Nubwo ibyo dutumijeho bitaraza ariko nijya tuza kuba twiganirira. Niko n'ubundi mu kanya hari igihe tuza kuba turi bize. Ndumva twaba tuganira. Nkuko rero namaze kukubwira n'ubundi muri iyi minsi uzi ko nakomeje kukubwira ko wishimiye cyane. Ariko ko kwishimira ni kimwe. Ariko no kuba nawe nakubaza ubuzima urimo kumva ntacyo byaba bitwaye. Ikibazo wambaza. Harya wambwiye gukora iki? Nari mfite aka business nakoraga ariko muri iyi minsi ntabwo byagenze neza. Ubu rero ndicaye nta kazi mfite. Kobwa mwiza nkawe nta kazi ufite? Ndetse nabigenze. Ubu uraho uricaye gusa nta kazi? Ntabwo byagenze neza byarabaye. Ariko uko biri kose kuba ndi kumwe nawe umfite nanjye ngifite ndakeka ntacyo uzabura ibikoresho buryo ki bushoboka. Ugira aho uva ugira aho ujya. Byakiriye ute? Biranshimishije. Ibaze kuva aho wari ukagera ahandi ugera. Urumva ari nkaho ugiye kugera. Niba uvuye kuri aya meza wenda urumva ugiye kugana he turi kumwe. Kubera ko nyine ufite ibintu bigiye kugenda neza. Ko iyo umuntu ari mu rugo yicaye intekerezo nyinshi nyine ntabwo biba bimeze neza. Umurare ugiye kugenda. Ngiye kuguha urukundo nkwereke ko urukundo kandi rwandi rw'abana b'ubu ni urukundo rufatika. Mu myaka yanjye urabona ko ntari gukina. Ndi gukina rwose urabibona ko atari ugukina. Kandi buriya mu myaka umuntu aba afite nanjye ntabwo mbaye nshaka umuntu uza kuntesha umutwe cyangwa kuntesha igihe. Nanjye nkeneye umuntu ufite gahunda. Kwitaho. Ubwo rero ngize amahirwe nawe ukambera umuntu mwiza numva nabansubije. Ni hahandi bavuga nk'umuntu ngo
ageze ku isezerano. Imana nasenze abona ari wowe yari wowe igisubizo cyanjye. Vuga ngo Imana twasenze. Imana twasenze iradusubije. Shangazi rero nk'uko nari ndimo mbibabwira, maze igihe kitari gitoya ngeze mu Rwanda, ngira ngo murabizi. Nabonye rero ari ngombwa gukomeza imikorere, gushaka icyo gukora. Rero nagira ngo mbatangarize ko hari mugenzi wanjye twaganiriye ku mikorere tukaba tugiye gukorana. Ni Emi, ngira ngo ndumva mumuzi, cyane ko nawe ari umuntu usanzwe yagutse mu bikorwa. Nabonye rero gukorana nawe byaba ari byiza. Igikorwa tugiye gukorana cyangwa se business, nasanze binsaba gushyiramo uruhare rwa $250,000. Ubwo birumvikana tuzaba dufatanyije nawe, harimo aye. Urwo ni uruhare rwanjye nk'umuntu rero umenyereye business, nanjye kandi nkaba nsanzwe ndi umuntu ukora. Nasanze gufatanya ari ibintu by'ingenzi kugira ngo nyine nanamenyere imikorere y'inanga iwacu. Nasanze ari byiza gufatanya n'abandi. Nsanga rero ni byiza nk'umuryango kuba nababwira icyo gitekerezo cyanjye kugira ngo mumenye uko bimeze, nimba hari naho mwatanga inama. Yego. Kandi icyo nababwira bigeze kure, tumaze igihe tubitegura. Biri ku kigereranyo cya 98%. Murumva ko dusa n'abari kubigeza ku musozo, kandi ni ibintu nabonye byangirira umumaro cyangwa se byagirira na famiye umumaro. Ntekereza ko nagikundira hari arabizi. Nabonye business ya Emi iteye imbere cyane, ngira ngo ahari nawe yagira icyo abivugaho. Gikundi sibyo se wowe niwa nakomeje nyine kumva ibyo uvuga, nkumva sa n'ubwo mu kantu, ariko nyine nanone ntabwo wari kungisha inama, uranduta. Ariko rero na business iragenda pe, na cyane ko boss wacu kuva twatangirana ubona ko nta kibazo na kimwe kigeze kigaragaramo. Ariko amafaranga uvuze $250,000 ni amafaranga menshi. Ariko urangiye sinzi nimba wenda ko navuga ngo tumaranye igihe cyangwa ngo bimeze gute. Nanone ntago njyayo ugisha inama no kumugirira icyizere kingana gutyo. Nuko wenda bitubwiye byararangiye. Kuba waturaye amafaranga ukavuga ngo mufatanye, cyapasi uragenge njye mwitegereza. Kigabo cyezanye uruhare kikiri igisore. Mutekerezaho ibintu byinshi utamenya. Ntabwo nawe gupfa kwemera ko mufatanya pe. Gusa nyine twabigenza gute, warangije kubikora. Nari kukubwira gushaka indi business buriya njyewe. Munashira impungenge nkuko waruvuze ngo ari amafaranga ni menshi. Urumva business y'ibintu ubucuruzi bw'imodoka ni ntabwo ari amagare. Urumva rero niyo mpamvu amafaranga ari menshi, ntabwo ari ikindi, ahubwo nayo bizasaba kugenda twagura. Ikindi rero cyo ibindi waruvuze byo ushobora nyine kubitekereza nk'umuntu ukiri mutoya, ariko twebwe buriya tureba hano tukareba n'imbere yaho, tukareba kure. Rero mwebwe ni mu byumve, ni ibintu bizagira umumaro, nta kibazo kirimo rwose. Ibyo bintu rero ni byiza, gukora ni byiza. Ngira ngo murabizi n'ubundi ukuntu nabatoje, sinabatoje gukora. Ibyo rero ayo mafaranga n'uwo muntu mwese muzajya mukorana, dushyiremo no gusenga. Aho washora business gusa ntunasenge. Iyo umuntu asenze Imana igenda ibiha umugisha. Tuzasenga uko tubishoboye, ndetse nitujya dutumire na pasiteri.
azadufashe gusenga kugira ngo imikorere yacu igende iba myiza. Iyo nama niyo y'umuryango rwose, ayo mafaranga wavanye muri kiriya gihugu azagirira umuryango umumaro. Iyo nama ni nziza utanze mu muryango, nanjye ndayishyigikiye nk'umubyeyi. Chance we ko naho amasengesho pe nk'uko shangaza bivuze. yewe siko nta bintu byinshi muziho, gikundira ko ari we bakorana, nta bintu byinshi muziho, wenda ngo namuvugaho. Ngiye nkorana nawe. Rwose nari mbitabye. Mbona wishimye bimeze bite? birenze no kwishima. Bose njye mbwira ibyishimo ufite, kampani turi kunguka cyane se. Gikundiro birenze kunguka cyane. Birenze kunguka cyane kuko mu bigaragara biragaragara ko komisiyo naguhaye uri kuyikora neza. Hagati yanjye na Chance ibintu bimeze neza. Niyo mpamvu ubu numva rwose ngomba kuguhemba bishimishije. Ahubwo se momo yawe iracyariho, irakora neza? Oya momo yanjye nta kibazo ifite. Iriho neza? Bigaragara rwose mbona ko misiyo naguhaye iri kugenda neza kandi ndishimye. Biranejeje. Ngiye kuguha ibihembo ahubwo wowe umbwire niba bigunejeje. Chance nako Gikunda. Chance kuwanje Chance. Sambanye Chance. Uranyumvira? Mfite ibyishimo byinshi birenze kubera ibyo uri kunkorera kwa Chance. Bose ndagushimira. Ngaho rero reka ngushimire, umbwire niba hari icyo ubonye kuri telefone yawe. Uhigira icyo ubona kuri telefone yawe ngo uti yakibonye. Bosi. Desamire. Bosi, Desamire umaye zose nishimwe. Nishimwe. Cyangwa ndebye nabi ni Vemire. Nishimwe nguhaye. Nishimwe nguhaye kubera ko waranejeje umutima wanjye rwose. Kikagaragara cyo byaragushimishije. Basi urabona biri ku ntera nziza. Cyane. Okay. Uravuga ayo 200 ubonye? Ayo 200 ubonye ni make. Ndashaka ko ahubwo noneho ubijyamo neza cyane. Cyane ariko Chance ku buryo umwibagiza wa musore numvaga bari kumwe. Uriya musore numvaga bari kumwe, umumwibagize neza ku buryo Chance anyiyumvamo cyane birenze uko birungubu. Bose ko bitemfubye uyibwiriza kurira nanjye ndaje cyo gukora. Nta mafaranga yo. Amafaranga uzayahabwa, nzayaguha cyane. Ngiye gukora uko nshoboye nanjye uzabibona. Chance ku buryo azagira kumva ko nta wundi mugabo usigaye ku isi. Sawa, murakazi neza. Sawa, sorry hangane gatoya. Chance aka kanya abaye ikigoryi ku buryo ahita ashidurwa n'amafaranga yayemeye. Akaba aretse James gutya gusa n'urukundo bakundanye. Mana, izi bizinesi z'aba bana turazikweretse,
turazikweretse kugira ngo uzazibemo, uzabashyigikire, uzabarinde, uzabane nabo muri gahunda zabo zose, mu migambi bafite uzabashyigikire, uzabane nabo muri gahunda zose. Ni ukuri turagutabaje, turakuraritse kugira ngo izi gahunda zose bafite mu migambi yabo bafite, Mana yo mu ijuru, uzamanuke ubane nabo, ubashyigikire muri uyu mushinga, ubane nabo mu ntango zose, uzabane nabo, bwiza bwawe buzabane nabo rwose, ubafashe kandi ubagirire neza. Icyo tubasabiye ni uburinzi bwawe kugira ngo ujye bukomeza kubana nabo, burinzi bwawe uko bagenda, ibyo bavuga, ibyo batekereza gukora byose, ujye ubana nabo, komeza kubafasha kandi ukomeze kubagirira neza, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Pasiteri, rero turagushimiye ko waje kudufasha iri sengesho. Abana batekereje igikorwa cyo gukora uriya mushinga nk'uko twabivugaga, twumva ko batawutangira badasenze. Turabashimiye rero kuko uje kudufasha iri sengesho ryo kugira ngo batangire bizinesi, ibintu bizagende neza. Turabashimiye ko twabatumiye mukitabira mukaza kugira ngo umushinga wabo uzamere neza. Ibintu iyo bisengeye biba byiza. Twitabaje Imana ngo izabashyigikire. Kugira ngo mukecuru rero urabizi buriya usibye no kuba turi abakristo, hari umuhamagaro dufite muri twebwe. Buriya twarenze n'urwo rwego, tuba abavandimwe banyu. Ntabwo rero mwadukenera, ntabwo mwatwitabaza ngo tubure byanga bikunda kubitaba, kugira ngo twumve icyo mudushakira, kugira ngo dufatikanye, kuko haba mu bibi no mu byiza, kuko tubiyumvamo ari umuryango, ntabwo twabura kubitaba. Gusa dusenga nabonye ibintu ntasobanukiwe neza by'igihu, sinamenye neza ibyo ari byo, ariko icyo nababwira ni uko mwakomeza gusenga, mukongera amasengesho, kugira ngo ibintu nabonye by'igihu gihari bibashe gusobanuka, tumenye neza ibyo ari byo, niba ari muri iyi bizinesi cyangwa se niba ari no mu bindi, tubashe kumenya neza ibyo ari byo. Nicyo nababwira kugira ngo mwongere amasengesho. Pasiteri, murakoze kuri icyo kintu hari numva kimeze nk'ishurirwa mwagize, ariko icyo numva navuga ni uko burya ibintu byiza byose nyine akenshi ntihabura abanzi babyitambika, babitambika, ariko ndumva igikorwa cyacu tuzagikora kandi ndumva kizagenda neza. Numva rero nyine birashoboka ko hari abarwanya ibintu, ariko ntabwo baduca intege. Njye ndumva twakomeza igikorwa cyacu, no gusenga ni byiza, ariko rero njye ndumva tutacika intege. Ngabo, ntabwo navuga ko nyirizina niba uko bivuze, niba ari abanzi cyangwa niba ari iki, ntabwo tuzi ibyo ari byo, kuko mbabwiye ko ari igihu, ariko ntabwo nyirizina gisobanutse ngo ni ibiki. Rero ntabwo twajya kureba ngo nyirizina abanzi iki, ahubwo icyo twashyira imbere ni ugusenga, kuko aho amasengesho ari, iby'Imana irimo byanga bikunda birasobanuka, kandi ikanagushyigikira, kuko uko urushaho kuyegera nayo niko izi gusanga. Kandi akenshi mu migambi ufite, mu byo ufite, mu byo utegura gukora, uko uyegera nayo niko irushaho kukuzanira ibyiza. Bivuze ngo na bibi byaboneka, Imana ishobora kubikurindiramo, ikagira byinshi gutambutsa, kugira ngo ibyo utatekerezaga ube wabigiramo amahoro n'umutekano, kandi bizinesi ikaba yagenda neza mu rugo.
ubwo buryo. Ntekereza ko buriya habaho kongera amasengesho gusa, ibindi byose Imana izabikora. turabyizeye. Erega ngabonye ko bimeze. Abanyarwanda nibo bajya baca umugani bakavuga ngo ibuye ryabonwe ntiriba rikisha isuka. Byanze bikunze ubwo hagize ikigaragara gutya turi gusenga, ni ikimenyetso cy'Imana ko mugomba kuba maso mugasenga, buri gahunda zanyu zose mukora mukazishyira imbere y'Imana, ibyo mwakoraga mwebwe mubyumvisha ko muri kubikora mukoresheje ubushobozi bwanyu, byose mukabishyira imbere y'Imana. Imana ikagira icyo ikora nayo ikivanga mu byanyu. Hari telefoni impamagaye kandi ndabona ari ingenzi. Mwihangane mbanze nyitabe tu. Shangane giriye ubwoba. Umenye ko ari wowe uzaba amaso cyane tugasenga, dore ngabo we yinjiriye muri bizinesi. Gusenga cyane. Gikundiro, nta mpamvu yo guhangayika. Mu ijuru dufite Imana, natwe tuzabibafashamo, tuzasenga. Mwumve mukomeye rwose, mwumve ko hari Imana, nta kintu kizigera kiba.